Uyu ni P1 Promoter. Iki ni cya kiganiro cya entertainment nkugezaho buri munsi. By'umwihariko nkuzaniye abahanzi 10 bakuze, bafite imyaka myinshi bakora umuziki muri iyi game ya East Africa. By'umwihariko rero tugiye guhera ku mwanya wa 10, tugende tumanuka. Ku mwanya wa 10 turahasanga umuhanzi bita Riderman. Riderman uyu ni umuhanzi mwiza, ni umwe mu bahanzi beza mu Rwanda dufite muri hip hop, akaba ari n'umwe mu bahanzi bakiri active imyaka myinshi bahozaho, kubera yuko Riderman n'ubu ngubu afite indirimbo nshyashya, afite indirimbo bita Loaded Gun yakoranye na B-Face w'i Burundi, indirimbo inaryoshye cyane nahoze ndeba kuri YouTube itaramara n'iminsi 2. Riderman rero ni umwe mu bahanzi beza bahozaho muri East Africa, by'umwihariko akaba ari niyo mpamvu yaje muri uru rutonde rw'abahanzi 10 bamaze imyaka myinshi bakora umuziki hano muri East.